Abigutunye Imana yacu igutumye. Imana itoranya Yosuwa ngo azungure Mose aho muzakandagira hose nahabahaye kuko nabwiye Mose. Uyu munsi turi hano kugira ngo twicaze Musenyeri Manase mu ntebe y'ubushumba. Tugiye gushyiraho umuyobozi mushya muri diyoseze ya Gahini usimbura wari wasanzwe. Turashima Imana ko bari basanzwe bakorana kandi baziranye kandi bafatanije neza kandi ari inshuti. Ariko ntiduhamagararwa kuba ntabo tugiye gusimbura. Reka banure kugira ngo ntimuzarindire kureba cyane hanyuma muzasange treni yabasize, ahubwo muzashishoze mumenye igihe cyo kujyanira na Manase na Madamu kuko bari mu nzira kandi bari mu rugendo. Mose amaze gupfa birumvikana ko abantu bari bafite agahinda kadasanzwe bibaza uko bigiye kugenda, bibaza umuyobozi bagiye kubona uwo ari we. Ariko noneho Imana yaraduhishuriye iduha umwepiskopi w'umusimbura kandi biteguwe na Bishop Alexis n'aba Bishop bitoranyije kandi mu Rwanda. Ubwo rero ntabwo dufite ubwoba bw'umuyobozi cyakoze ntiyabuze yuko hari abagize bati ugiye hakiri kare kandi igihe twashaka gukomeza kutuyobora. Cyakoze ntiyabuze abagira bati iyo uguma aha ngaha gatoya n'ibitarakozwe byari kuzakorwa. Ariko reka mbabwire yuko Manase atari ikigwari kandi azabikosha. Be strong and courageous as new leaders. Ariko jyewe mfite enye. Imwe ni ukuzamurwa mu ntera kuko nicyo Imana yakoreye Yosuwa, yamuhaye promotion. Yaramuzamuye yari nimero ya kabiri imugira nimero ya mbere. Rero umutwe umwe ni ukuzamurwa mu ntera. Umutwe wa kabiri imigabo n'imigambi Imana yari ifitiye Yosuwa. Icya gatatu ni ibanga ry'amahirwe. Icya kane ni igisubizo cy'abantu Yosuwa yari ahawe kuyobora. There are tremendous challenges. Muri uyu murimo ntiworoshye, muciyemo narabubonye n'abandi bawuciyemo, harimo ibibazo, harimo ibintu bikomeye, harimo n'ibyo tuba tutaramenya. Winjira gushaka kujyamo wifuza kwitwanya kubahwa wambaye na wa mwenda, wamara kuwugeramo hamaze icyumweru kwibaza uti ese bya bindi ni uko bimeze. Manase rero ukomere kandi ukomere cyane. Gutanga gusa ndatanga ibintu byinshi cyane ariko igikomeye ngiye kugitanga none aha ngaha. Ndagira ngo mutege ugutwi. Ni icyemezo cyo gutanga ubushumba bwa diyosezi ya Gahini. Yewe Musenyeri Birindabagabo Alexis umushumba wa diyosezi ya Gahini y'itorero y'ubepiskopi mu Rwanda neguriye burundu ubushumba bwa diyosezi ya Gahini Gahima Manase wabitorewe. Mbikoze nta gahato, mbikunze kandi binezerewe, nkaba mbikoreye imbere y'umukumbi wa Kristo n'abashumba bayo kandi mbishyizeho umukono. Ese n'icyemezo aragitanze. Ariko mbere ko dutanga inkoni turashaka kumva ko Bishop Manase, Musenyeri Manase, niba ubyemera rero. Mu izina ry'Imana Data, Umwana n'Umwuka Wera, amen. Jyewe Musenyeri Manase Gahima watoranyijwe kuba umwepiskopi w'itorero Anglikani mu Rwanda diyosezi ya Gahini, nemeye kandi nsezeranye ko nzakurikiza itegeko nshinga n'andi mategeko ya Provense Anglikani mu Rwanda. Nsezeranye kuba indahemuka
no gukurikiza inyigisho n'imyemerere y'itorero Anglikani nemera ko ari itorero rikurikiza intumwa za Kristo. Nsezeranye gukurikiza Bibiliya yera ayigishanya ukuri, umurava no kubahiriza igitabo cy'amasengesho cy'itorero Anglikani. Nsezeranye no kumvira umwepiskopi mukuru w'itorero ya Provence Anglikani mu Rwanda n'abazamusimbura mu bintu byose by'ukuri kandi bikurikije amategeko. Imana ifashe kubisohoza mu izina rya Yesu Kristo akaba n'umwami wacu. Amen. Nagira ngo ni byiza kubabwira umuhango wa Anglikani, ubwo inkoni ngiye kuyishyikiriza Archbishop nawe ayishyikirize umwepiskopi. Kandi si ibyo byonyine, ntabwo ari inkoni ntanze gusa, n'intebe nayitanze ubu ntabwo nongera kuyicaraho. Byombi rero nabitanze ku Archbishop. Jewe Musenyeri Laurent Ntimbanda, umwepiskopi mukuru wa Provensi y'Itorero Anglikani mu Rwanda, kubuntu bw'Imana nemeje ku mugaragaro ko nyakubahwa Musenyeri Manase Gahima ahawe inkoni y'ubushumba bwa Diyoseze ya Gahini y'Itorero Anglikani mu Rwanda, akaba yicajwe mu ntebe y'iyo Diyoseze iri muri katedrale ya Yohana Wera hano Igahini. Bikorewe Igahini ku munsi wa 26 z'ukwezi kwa Gicurasi mu mwaka w'umwami wacu 2019. Amashyi. Umwanya ni umwanya wo kumushimira. Ikangabira umurimo wayo muri uru rwego rw'ubwepiskopi kandi kama kuyobora diyosezi ikomeye ya Gahini. Buri gihe nshishwa bugufi y'abantu banyise umukozi w'Imana, kuko bituma nibaza niba nkora nk'umukozi w'Imana koko, kuko Imana yacu ishobora byose, ikora ibyiza gusa ndetse igambira neza ku bantu. Ibi bigatuma nifuza gukora ibyiza ndetse neza kugira ngo mpeshe Imana yampamagaye icyubahiro. Nagira ngo nsabe Imana kuzamfasha muri izi nshingano zo kuri uru rwego rw'ubwepiskopi, kugira ngo nzabe umukozi mwiza uzahesha icyubahiro ndetse uzabera igisubizo itorero n'igihugu cyacu. Nawe Umukiza wacu Yesu Kristo yategetse ngo bitwibutse urupfu rwe n'imibabaro ye, kugira ngo dusangire umubiri we n'amaraso ye y'igiciro cyinshi. Mwihangane ho gatoya, mwihangane. Dr. Gahima tuzamushyigikira twebwe abashyitsi. Twerekeye akamanda ku minsi.
duhagaze anga nk'abafasha b'abepiskopi dushaka gushimira natwe rero ntabwo twasigaye inyuma twashatse guha nawe grace nango tumuyinka kugira ngo izajye mu rwuri aho izindi ziri bazakomeze bafatanye umurimo mwiza nk'uko bawukoze kuva kera twebwe hamwe n'abariya badamu bose mureba grace twaragushimiye cyane dore rero reka tuguhaye inka ni yacu rwose irahaka nagira ngo mbanze mbabwire ko tubishimiye abashyitsi bavuye hanze muri isanga mu Rwanda igahini hararwa mu izina ry'umwami wacu Yesu Kristo kandi bashyikirize indamutso n'intashyo y'urukundo nahawe na nyakubahwa Perezida wa Repubulika Paul Kagame ngo nyibazanire mu izina rya nyakubahwa Perezida wa Repubulika rero bantumye kumuhagararira muri uyu muhango wo kwimika cyangwa kwicaza ku ntebe y'ubushumba Musenyeri mushya wa diyosezi munyemerere mbanze abasenyeri bombi bashyikiriza intashyo ye yantumye ngo mbwire Musenyeri Manase bamwifurije ikaze n'imirimo myiza adashidikanya kuzayikora neza Musenyeri Alex Birindabagabo namwe ngo mwabaye umushumba mwiza wa diyosezi mwakoranye akazi mwatorewe n'Imana nabo mukorana ishyaka n'ubwitange babifurije gukomeza indi mirimo Imana izabahagararira neza ngo kandi mwarakoze arabashima cyane